Muri gahunda yo kugira abana bazavamo abakinnyi bakomeye mu mikino itandukanye mu Rwanda, ishyirahamwe rya siporo mu mashuri rikomeje gahunda irambye yo guhugura abatoza mu bice bitandukanye mu gihugu no kubaha ubumenyi bugezweho mu bijyanye no gutoza, kugira ngo bazabashe gutoza ibintu bazi banafitiye umurongo muzima. Muri iyi gahunda, ishyirahamwe rya siporo mu mashuri rifatanya n'amashyirahamwe y'imikino mu Rwanda arimo na Ferwafa, kuko aya mashyirahamwe ari atanga abatekinisiye bafasha mu guhugura abatoza mu mikino itandukanye, kugira ngo abatoza bazabashe gutoza abana bari mu bigo bagiye babarizwamo. Mu ishyirahamwe ry'imikino mu mashuri bagira uburyo bagiye bafata uturere twegeranye bakadukoramo icyitwa ligue, bityo bikoroha mu kugenda uko gahunda zaba zigomba gukorwa. Muri iri shyirahamwe bafite ligue cyangwa se zone esheshatu, arizo ligue centre A iri mu turere tw'umujyi wa Kigali aritwo Nyarugenge, Gasabo, Kicukiro, hakiyongera akarere ka Gicumbi ndetse na Bugesera. Ligue Centre D irimo Kamonyi, Muhanga, Nyanza na Ruhango, mu gihe Ligue Dinor irimo akarere ka Musanze, Rulindo, Burera na Gakenke. Izi ligue zose zikaba zaramaze kugerwamo n'iyi gahunda yo guhugura abatoza. Kuri uyu wa mbere, iyi gahunda yari igeze mu karere ka Muhanga ndetse na Musanze, aho abari muri ligue utu turere turimo bari bahurijwe hamwe kugira ngo bahabwe amahugurwa amara iminsi 7. Mu karere ka Muhanga mu murenge wa Kabgayi, ahari n'umuyobozi wa tekinike muri Ferwafa umufaransa Gerard Boucher, nabo bari bakomeje gahunda yo guhugurwa. Muri ligue zizakurikiraho ni ligue Decide cyangwa se y'Amajyepfo irimo akarere ka Nyaruguru, Gisagara, Nyamasheke, Rusizi, kimwe na ligue West cyangwa se igice cy'Iburengerazuba gifite icyicaro mu karere ka Rubavu. Iyi ligue West irimo Karongi, Rubavu, Ngororero na Nyabihu. Muri ligue Est cyangwa se igice cy'Iburasirazuba kirimo akarere ka Kayonza, akarere ka Rwamagana, Kirehe, Ngoma, Nyagatare na Gatsibo. Habiyambere Emmanuel ni umuyobozi ushinzwe tekinike mu ishyirahamwe rya siporo mu mashuri, abisobanura muri ubu buryo. Murakoze, nk'uko mubivuze turi hano mu karere ka Muhanga, aho twaje gukurikirana amahugurwa y'abatoza ari kuhabera. Igikorwa muri rusange uko giteye, muri gahunda dufite kugira ngo dukomeze kuzamura impano z'abana ndetse no guteza imbere siporo mu mashuri, twabanje guhugura abatoza, kuko nicyo kintu cya mbere kugira ngo abana bajye bahabwa ibyo bakeneye kumenya, ubumenyi bw'ibanze, bazamuke bafite base zose. Ubwo rero muri iyo gahunda turi gufatanya na Ferwafa, ubu dufite gahunda guhugura abarimu 180 mu bijyanye na football. Dufite rero centre eshatu. Isantere Muhanga hariho hahuriye ni ligue centre de ihuza Kamonyi, Muhanga, Nyanza na Ruhango. Indi centre ni centre A bari gukora muri Kigali, naho hari 30. Ndetse na Musanze hari muri centre ya Noro harimo 30. Ubwo rero iyi faze ni abantu 90. Muri grande vacance tukaba tuzahugura abandi 90 muri ligue zisigaye. Bari gukurikiza programu ya CAF abari iminsi 7 batangiye kuri 29, bazasoza ku itariki ya 5 ubwo nejo. Ariko ntabwo ari muri football gusa, kuko turateganya kuvugana n'andi mafederasiyo ari tekinike kugira ngo nibidukundira tuzakurikizaho volley na basket. Icya mbere ni uko ushaka kugira ngo sport itere imbere ni uko duhera ku bana. Noneho babana rero kugira ubona impano z'abana ni uko tuba dufite abatekinisi babize bishoboye. Uretse n'icyo, ngira ngo muri programu zacu dufitemo isomo rya IPS rigomba kwigishwa. Usanga rero nk'isomo rya IPS hari aho usanga hari abarimu badafite ubwo bumenyi muri siporo. Dufite muri programu yacu talent detection. Muri iyo programu gushaka impano no kuzikurikirana, aho hose dukeneye abatekinisi bafite ubumenyi. Ariko by'umwihariko noneho mu marushanwa muri kote ya competition, bimaze kugaragara ko hari aho tugera ugasanga abakinnyi dufite barusha urwego, batangiye gusumba urwego abatoza.
kuko haraho usanga dufite abakinnyi batangiye kujya bakina mu cyiciro cya mbere cyangwa cya kabiri. Aho rero biradusaba ngo tuzamure urwego mu bufatanye mu byo twaganiriye na direct technique wo muri Ferwafa, harimo ko muri fazi ikurikiyeho iyi promotion irangiza bazanaduhugura mu rwego rwa licence C. Aho rero natwe mu ngamba dufite nuko mu minsi iri imbere nitumara kubona abatoza muri discipline zose tuzashyiraho na condition mu mategeko yacu, nibura ku rwego rwa association hajye hatoza umuntu nibura ufite urwego rwa mbere, kuko tuzaba twamaze guhugura muri domaine zose. Muri gahunda Ferwafa yatwemereye appui technique, ubwo no kuvuga ngo duhaye abinstructeri bemewe na kafu niba yabaduhaye. Ubu natwe muri kote ya sports scolaire dushaka participa no ku na logistique zindi zijyanye nabyo. Dufite ligue esheshatu, gushyiraho ligue kwari ukugira ngo nibura tujye tworganiza ama competition yacu mu buryo bworoshye abakinnyi batava kure cyane. Rero muri izo ligue dufite ligue centre 1 ihuza uturere turi mu mujyi wa Kigali, ubwo ni Gasabo, Kicukiro, na Nyarugenge, akiyongeraho Igicumbi na Bugesera. Ligue centre 2 ubwo ni Kamonyi, Muhanga, Nyanza na Ruhango. Ligue centre no Ligue du Nord ubwo ni Musanze, ni Rulindo, ni Burera na Gakenke. Aho rero ni zo ligue eshatu twahereyeho. Ubwo ligue eshatu zindi zisigaye ni Ligue Sud irimo Nyaruguru, Gisagara, Nyamasheke na Rusizi, hanyuma na Ligue Ouest izaba ifite icyicaro i Rubavu, irimo nyine turere twa Karongi, Rubavu, Ngororero na Nyabihu. Noneho tukagira na Ligue yo muri Est irimo za Kayonza, Rwamagana, Kirehe, turere. Ubwo rero faze ya mbere ni eshatu, noneho muri vacances tuzakora izo ligue eshatu zindi zisigaye, nibura tube tubonye abatoza 180 kuri fazi. Bo icya mbere ngira ngo kugira ngo twaruganize amarushanwa yacu neza, ubu noneho twahisemo gutegura amarushanwa duhereye ku byiciro by'imyaka. Ubu rero icyiciro cya mbere dufite ni icy'abatarengeje imyaka 13, kizajya kiva ku rwego rw'ibigo mu mirenge bakagera ku rwego rw'akarere kugera ku rwego rw'igihugu. Tukagira n'ikindi cyiciro cy'aba bana biga muri 12 ndetse n'ababa ari bakuru muri primeri, n'icy'abatarengeje imyaka 16. Icyo nacyo turagifite. Noneho tukagira na n'icy'abakuru batarengeje imyaka 20 ari nabo bitabira imikino ya FAYS. Ubwo rero kuri buri byiciro niho turi gushyira imbaraga mu guhugura abatoza kugira ngo nibura cyane cyane mu kino cyiciro cy'abatarengeje 13 na 16 ho tunakeneyemo kugenda turebamo za mpano z'abana bakiri batoya kugira ngo muri porogaramu isonga igiye kuzaza hazajya haboneka n'aba bana bajya muri bya bigo y'amasantere derite, hazaba hari abatoza noneho b'abaporofesiyoneli bagize umwuga bazaba badufasha kuzamura impano z'abo bana.